byumva ntiduje akarere nyine kuri cyo vuga saye mwikiriza none urumva wize mukino cyangwa urumwe n'abanzira batarananzika ngo bihame umva mukobwa mwizi warushoboranga ndumva bivuga utabivanga muri ugo rugendo tugana impinga umubiri ari umwe turi nk'impanga umva urutoke nirunkire benga maze twisange mu munyenga umva rero nkubwire nakomeje nkumva kuvuga ariko ndumva ibyo uvuga byose ari ntabyo ni mama ntabyo ariko mbara wongera unyibutse ngo harya ngo turi nk'impanga he turi nk'impanga uzantu zawe wicaye ku giti imana yimye amashami kimwe gihagaze ku mabuye abiri aho niho uzaba wicaye untura igisigo wise ya nanjye ngo uture icyo nise yo amabuye adufana avuga wawe amazi y'inyanja mu rusaku rwinshi arenga inkombe avuga fayini guhera umunsi ubaye uwanjye bikaba nk'uko kugeza dupfuye ahubwo mbwira urankunda ngo nguke umva ariko nawe genza gake urumva wampereye di ngo urashaka mbe nicaye ku giti kitagira amashami utera ya nikiriza ngo ubw'injyana ibiyo ngiyo urujyano turugende twembi urebye nta wundi mu bantu mbese nkuvura uribwa umubiri urumva ukotsa none ngo amerwa ari kwimanura ndi kubona wayagaye ngo mbese nkwihe njyewe nta soni umva nakomeje kumva ngo numve imvano yarwo none ubwo nsanze ari ntayo ibyo byumva biciye amazi sinteretika de umva igiti cy'umuturanyi ntikigashe ureba kandi amaboko atengase amazi maze ngombwe kukizimya kuko nicyawe cyafatwa ukamukeneraho ubufasha njye nubwo ngira kuri abiri hari ukwa gatatu nahishe iyo ndoro ndebe ituma guhaguruka kugerageza kuresha n'ayandi n'umuriro mwinshi cyane nk'ay'amodoka mu ijana none ngo birangiye ubyanze gusa kuba utanguye wangaje ndabikunze wemeye bwa mbere waba umbeshe kuko utarandagira ngo umenye izo ndisha nimba nshokire bajya abandi si zijyanje ryuzuye amazi nkakira aka kanimero kanje n'unkunda uzompa iyo nkuru nziza maze tubibanire ubuziraherezo ngo nimero umva zunzira mugozi zawe sinazizira ikaba nzi ko ntazanzura ko kwizihira ngo bihame zigumane nawe n'izawe kandi umwanzuro nawe umva ndibuka kera nkiri Burundi nahora ndota ko ningera i Rwanda nzohura n'umunyarwanda akazi umukobwa mwiza w'igitangaza w'imico myiza yareze neza rero narota yari wewe gusa nimba ntakirimo uwawe nanjye ngo kubirimo uwanjye ngayigira igendere n'ubishaka wiruke iyo urenze no mu ijana ntawe kwandikira umuvuduko n'ubundi uhatiga ikiri mu maburega giturisa amarora abitsi kandi umukobwa kubenze uwo mutega ari guye me berefi ya jepe akadamonke akesetamo umutiwe ha enjo kigariwe ubwo sizinga izo ndimi za nkanga nushaka uvuga ikigande uvuga icyo espanyoro ibyo kitashe turadi umwana w'umuziga wa sinteretika njye nubwo ndi igitumbi ndi kibari hanura neza gusa ndi igitasi ubanza ari njye baririmbye tutashaka pizza ndi nk'iyo njyana nabyirutse ibyinitse njye ndi bwiza bwiza butihoge nzabyo n'uturingo tw'imirimbo njye na tirele gusa noneho ndetse kukagenda bakuye nigende basa ni nk'umusore guyemera cyane akiza nta mutereta ariko se mva abahungu bama n'abashyitsi waba winjiza ngahe yabasha kunshitura mva njye sinteretika cyaza wenda aba ari nk'umusizi yegeye ku mitoma akancengera bukeke mu gitondo akazinduka ngo ngwino cyane cyane cyiza cyane kizira icyashe cyo ngwino tambuka nkwambika utuyeye ku maguru utudende ku maboko utunigi mu ijosi udushanga mu nda w'ishangariza utsetse mu byanjye nta guteseka ariko abasizi bagira menshi yagusezeranyije utazarigera mu ibaze noneho warasezeranye ko utatagira n'igifungo mva basore musobekeye ku nshima njye sinteretika oya ariko abazi nko gutanga massage wenda akajya abyuka nkikiye ankuya kuyatukirwa muri icyo kinyenga ntabyo kwihinga iby'isi yamaze kubigwiza agusanga ihugira ibwo ku ngaha icyo byabitwaye ntacyo oya ariko se ibaze agwije ubwira ibwo ku ngaha atazi no kugira atanaterura njye mpura n'inyota n'igishyika nateka ntajya no mu kujya ndamwingiza agasamura nk'asomye nturi cyo kiremba nagikandira amagana cyawe magana kigapfa kirongo ushaka gukora amaraso ntabwo njye sinteretika
Yewe subutajya burinanura no kudakunda birakenya nge singi umanya nifitiye akanyange jya mwitwa ababyeyi kizizo kibanyura nasore kiye kumuranda ngumwe murazikarumanga zose ni nawe ntabona nkije mpanga muhumbwe giye kimuhindo njya nkira nanga mwitaga to katari gitari ko kawa gato kanyura kibaba mu wababye kuko ngukunde ntekani ngire ntekuronza jije guko kabaho kwimibagwa yabahewe gitaramo kikanze kwa uwe nokuri mpumuriza njye ndagukunda. Ndava mu cyanzu ninjira ingamba nkubwira ibigwi n'ubudahangarwa burya mukuriza ndi namakemwa gusa icyo bamwe banenga abandi bansenga mu guhinga sindi umuhanga ndatinda umikivira irasanga ajya kucyusa rirenga ubwo amasuka aba yahashiriye nkubita ku mabuye amwe ameneka ndataruka ubwo nyine umurimo utari mugaruka arambirwa ahubwo usibye ko wanjye ari mu bishanga nkuzaho isuka nkafukura nazamura inzarwe zigacuye ubwo natera bugacya bimera ariko guhinga nasanze bivuna naje kwigira kuragira dore nigire kwa kibaba ngira ingamba amaruteta numa kwiragira bica njya kuyahirira mu gashamba hafi mbona itsinda igaramye nazi icyahite mbirwa ndahitaza ngo itaza no kungora mu terura gusa amenya ko ari inyago zo kwa munyankusi bayitesheje mu kwandagije imana ubwo nyegera nyirora gusa nikanga uwambona nyikura nanjoro musayo ubwo imera amakoma ubwo nangiye kuyahira ubwo amakaka marameneka amita amenya ko zose zigira amakakama ariko mumbabarire nta mugabo mvuga menshi mumbabarire niba ari ubujajwa gusa ibigwi ndabigwije sindi barya inyonza ni nka bimwe bya semuhanuka yonera nyiranyonga umugani wa cya kigabo ngo ni imico nazi niba ari mizimu cyangwa muzima burya igare si ikintu bandusha kwiruka nkabarusha kunyonga ntungayire uti burya njye nakuzonga twagiye Marcel ngiyo nyira ndabiryoha biryana gusa iyo ndakaje ndakubita nkababaza ntukabone nkuniga nkuniga n'ifuro bitari ibyo biwangenda ariko icyiza cyanjye nkunda gukora ubusanga mbyuka niruka nterura ibyuma amatuza akaguka noneho kubikoko kubikora sha ugasanga ari umubyimba zibas nta nubwo ubona ko ndi umubyeyi erega n'ababyeyi bagomba umubyimba kuko muba musanga mubana n'ibisaza bitabihirima mwabishyushya bigahirita mwaririmba bigahugumba kabiri gatatu bigahirima ariko muri ibyo njye ndi umuhanga mu kuririmba ndahanika buri jwi ryose nkamanuka baze nkikiriza tenari nkagobeka na za soprano n'andi wavumbura nka za baritone zose ubusanga mbasha merundi ariko ikibi cyanjye nkunda kurya ndya buri kanya simaga ndacumbika mu gitondo ndarya saa sita nkabiha umurongo ijoro ryagera nkacana runonko nkavumbika ubwo nkajya kubyuka byahoze ubwo mvumbika mvumbura kugeza ubwo runonko yivumbura yari imaze kuzima nkarura nkirira kandi Marcel ubwo se ntiwaza tugasangira burya umuganga wanyiza ni wowe inzozi zanumye muheto gadi imirasano y'abatigera abagabo abasindi mwe iminsi itarabajyana ibyo uvuze wabisubiramo cyangwa uri kwikinira ngo urumva uzahaye bikaze kandi umuganga wagukiza inzozi zakuyoboyeho ni njye nshatse ngo morore sha ndagiye nkagerezaho ikindi sinkereteka nayera erega uraza ugombagira mbese butwara utikoraho utinda atunze aranyemera amerwe nasubira isaho isoko ushaka kuvomaho amazi yayo ahora afutse wayavangamo ibiroho aka kabande mbona ugana kuko ugakeka mbamava gafite ufora adahushura ahamye intego buri gihe mbese nta joro ryose ubwo urumva wamenera he sha ndakenga gerezaho ikindi sinkereteka ndaruzi undatira ubukire uje ubugambo budashira ukeka ko ndi icyo hejuru ngo nimbyumva ndararuka nyamara utazi yuko burya inkimbo wanjye nsibagura yanyuze nta muhemukira ndakenga gerezaho ikindi sinkereteka ngo ntutereteka niko Marcel uritereka ngo ntutereteka n'ukuntu udateretse wanga iriya mpfura ikugana yari kuzakugeza ku ngoma ngo ikibazo kiri ngo ntiwamusanga byabisobanye kereka abasaza nibwo wakisanga musangira umva ndashaka ngo nsobanure ukuntu wishongora ubizi ko nta n'ubushobozi twashumye byadushobeye n'agashara kanjye kadashinga n'abishona bitabona icyashara ngo ntutereteka
Ese ushaka ko abashumba rimo bajye bagushonda ko mbone wanzu uriya mushora mari. Ubu wishinze muzu ufite se wagwije imari. Ariko mana imboga zibona abantu ntubuze byose unteje umwaga. So, abavandimwe barakoze cyane. This is amazing. Bro.